Reka nkomeze kukwifuriza kugubwa neza ndetse no kubana na mahoro y'Imana. Nawe wahisemo kuzajya ubana natwe umunsi ku wundi rw'agaciro kenshi cyane kandi uwo kubaho. Ntabwo dufite gutinda cyane kuko ni ingingo ziremereye tuzanye nk'uko twakomeje kugenda tubibabwira. Ni inkuru ya nyuma tubagejejeho kuri uyu munsi wo kuwa kabiri. Ni inkuru ya nyuma yo mu kwezi kwa cumi. Niyo nkuru dukoze tuyikoze tariki 30 kuri aya masaha y'ijoro nyine njya kuyikora hari ku isaha y'isatatu. Ni inkuru rero ije itunguranye, ni inkuru ije itunguranye yo muri ekipe ya Sport gusa yakomeje kugenda ariko n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye. Matwi y'abantu benshi yagiye hagarukamo umugabo w'umunyabigwi wanyuze muri ekipe Sport mu mwaka wa 2011 agigarukamo 2016 kuri iyi nshuro ashobora kuba agiye kuyigarukamo. Uwo nta wundi mvuga ni Amis Cedric. Twamugarutse mu nkuru yabanje kuri iyi nshuro ntari we tugiye kugarukaho, ahubwo tugiye kugaruka ku musore ugomba kuza muri ekipe ya Sport. Tugiye kumugarukaho, uyu nawe ni umurundi bwo ekipe Sport yiteguraga pre-season mu kwezi kwa karindwi tariki 30 hari ku munsi wo ku cyumweru ubwo ekipe ya Sport yakinaga na Vitaro umukino baje kunganyamo ibitego 2-2. Uyu musore yarahari ndetse n'ikimenyimenyi yahawe n'abakunzi ba ekipe ya Sport amafaranga menshi cyane. Ibi bivugwa ko rero Rayon Sport igiye gutandukana n'abakinnyi bagiye batandukanye kandi benshi, umubare ushobora kugera ku bakinnyi 9 bagomba gusohoka muri ekipe ya Rayon Sport cyangwa se batandatu hagati y'abatandatu hagati y'abatanu n'9 bagomba gusohoka muri ekipe ya Sport muri phase retour cyangwa se mu kwezi kwa mbere. Rero ekipe ya Sport nayo irimo kugenda ngo ishaka uburyo ngo yashaka nyine abo isimbuza ngo bivuga ko bagomba kuzasohokamo. Twabwiye ko ari episode tugomba kuzajya tubagezaho umunsi ku wundi kugira nyine tubagezaho amakuru ze yuko umukinnyi nimba twamenye ngo azasohoka muri ekipe ya Sport tugashaka amakuru yuzuye kandi yizewe. Rero twaje kumenya amakuru nyuma yuko ekipe Sport havuzwemo ba Youssef Rabe ba Mugadam hakavugwa ba Ogiera bagomba gusohoka muri ekipe inkingi za mwamba zikomeye. Ekipe ya Rayon Sport rero harimo kuvugwamo umukinnyi ukomeye cyane, uyu mukinnyi nta wundi yari muri ekipe ya Vitaro bamwita Nimbona Kesi Jordan. Ndaje nkubwire imyaka ye, ni umusore ukiri mutoya cyane kuko nta nubwo arageza ku myaka 22 y'amavuko. Ndaje bikuvira imuzi n'imuzingo gusa impamvu usanga umwataka ahenze kuko uyu mwataka bivuga ko azaba ahenze ekipe ya Rayon Sport muri iki gihe abataka barahenze. Ekipe ya Simba Sport Club niyo ifite abataka benshi kandi bakomeye muri kano gace ka Afrika nyine duherereyemo ka Afrika y'Iburasirazuba kuko ifite abataka batatu babasimbura uwitwa Boko, uwitwa Mareke ndetse na Firi. Kandi abangaba ekipe ya Simba Sport Club ibahendaho cyane kugira nkumvishe ko Rayon Sport ishobora kwikoza ra mu Burundi kazana Kesi Nimbona Kesi Jordan. Ngiye kuba nkubwira ibigwi bye ndetse imyaka ye akina hehe ameze ute byose ndaje mikuvira imuzi n'imuzingo. Ekipe Rayon Sport ntifite ubushobozi bwo kuzana umukinnyi uri muri Simba. Nkubwiye abataka batatu barimo bakomeye basimbura uwitwa Boko, uwitwa Mareke ndetse na Firi. Ni nayo mpamvu ekipe ya Press Football Club ya hano mu Rwanda yaretse uwitwa Eris Rupia cyangwa se Rufis Rupia iramureka kuko yarahenze cyane. Uwo nawe byavugwa ngo Rayon Sport ngo nayo yajya kumushaka ariko arahenze cyane. Nuko kugira ngo ubwire nuza kumva amazina amwe namwe tuze kuba twabikiriyarinze twabigurwa tukubwira ngo rwose ababo ntago byashoboka. Ubu uri ku isoko bamwita Nimbona Kesi Jordan akina nka nimero 6 Pritong nka nimero 6 nyine nka nimero 6 nk'ibisanzwe akina nka nimero 6 akaba ashobora gukina nka left winger and right winger. Ubu niwe bita Nimbona Kesi Jordan. Uyu Nimbona Kesi Jordan yavutse tariki 7 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2004 ubu yujuje imyaka 20 y'amavuko. Apima afite metero 1.73. Akina umwanya we bwite akina nka central forward. Yakiniye ekipe y'igihugu y'u Burundi under 20 kandi uretse uyu mwanya nyine main position akinaho ashobora izindi position cyangwa se indi myanya ashobora gukina. Ashobora gukina nka left winger and right winger. Uyu rero yamenyekanye cyane mu mukino wari wabaye ku munsi wo ku cyumweru
ni umukino rwose Rayon Sport yatangiye itabona neza ahubwo Vitaro nyine numukino watangiye Rayon Sport itabona neza zamumuramuka numukino wabaye tariki 30 z'ukwezi kwa karindwi reka nkugarure nguhereza ishusho ndetse nkugarure nkwibutse n'icyatumye abafana ba equipe ya Rayon Sport bamwishimira ndetse baravuga ngo nangahe ngo tumugure ndakubyira igiciro kiri gucerenjingwa equipe ya Rayon Sport equipe ya Vitaro rero yihariraga guhererekanya umupira murabyibuka ku munote wa 11 witwa Jonathan ifunga ifaso uyu watandukanye na Rayon Sport kubera kumunenga yanenzwe n'umutoza Amenize Rufani uyu ifaso yashatse kwinjira mu mupira mu rubuga rwa mahina ariko ukorwa na myugariro wa Vitaro Football Club ku murongo w'urubuga rwa mahina umusifuzi yahise atanga kufura ariko iterwa nabi cyane na Mbizi Eric no amaze kuba atandukana na ekipe ya Rayon Sport ku ruhande rwa Vitaro yari yihariye cyane igice cya mbere abakinyi barimo Ndayisenga witwa Irakoze Amisire wo muramwibuka witwa Mpitabakana Aristote ntago twa bagirwa uwitwa Nimbona Kesi Joro danaye turaza kumugarukaho bari bigaragaje mu buryo bukomeye cyane mu munota nyine mu minota 38 ya mbere uwitwa Harerimana Amisi yahinduye umupira maze ufatwa na Ndayisenga Elifas wahise utera ishoti adahagaritse umupira cyo ku ruhande gatoya rw'izamu yari rizinzwe na Simon Tamare nyine ku minota 38 nyuma y'umunota umwe gusa mu minota 39 Serumogo ari Omari yahinduye umupira ku ruhande rw'iburyo maze Rudasingwa Prince usumba ba myugariro ba Vitaro atsinda igitego cya mbere Vitaro ariko nayo ntabwo yatumye ntabwo yemeye ko bajya mu gice cya kabiri nyine barushwa kuko ku minota 44 uwitwa Aristote Mpitabakama yishyuye igitego mu gice cya mbere rwose kigiye kurangira cyo cya mbere kirangiye igitego kimwe kuri kimwe suko umukino warangiye Rayon Sport yatangiye igice cya kabiri isimbuza havamo Iraguha Haji Rudasingwa Prince ndetse na Nsabimana Emabre hinjiramo Musa Esenu Aruna Musa Majariwa ndetse na Youssef Rabe uyu Aruna Musa Majariwa we yaragiye gukina na bene wabo w'abarundi ndetse na Ojaju Wakimu yaje yinjiyemo igice iki gice rwose yagikinye bitandukanye nubwo yakinye icya mbere nubwo nanone ikipe ya Rayon Sport itarushije Vitaro cyane ariko abakinyi nka Aruna Musa Majende ndetse na Youssef Rabe bari bigaragaje mu buryo bukomeye cyane ku rutonde 52 murabyibuka neza rwose bari kuri stade rwatubye Abdul yakoze ikosa ryashuraga kuvama igitego atakoza nyine yaje gutakaza umupira mu buryo bukomeye cyane ariko Aruna Musa Majariwa aramutabara mu buryo bukomeye cyane ikosa ryavuye kuri myugariro rijya ku munyeza mu Simon Tamari ku 54 ubwo yatangaga nabi umupira n'ikirenge maze Leo Amis ahita arikosora amutsinda igitego cya kabiri cya Vitaro gusa byaje Youssef Rabe wari urimo gushimisha amaso y'abakinyi rwose bitabiriye uyu mukino ku munota 33 yahawe umupira na Ojaju Wakimu yahise awuha neza Musa Esenu atsinda igitego cyo kwishyura umutoza wa Rayon Sport yongeye gukora impinduka mu bihe bitandukanye akuramo Jonathan ifunga ifaso utarigaragaje yinjiza rwatubye Abdul na Bugingo Hakimu na Serumogo ari Omar Ndekwe Flex n'umunyezamu Simon Tamare ashyiramo Kanamugire Roger miti Isaac Tuyisenge Arisene ndetse na Mucyo Didier Junior murabyibuka Iradukunda Pascal nawe n'umunyezamu Hategekimana Bonere nabo baje kuba binjira muri irizamu biza gutuma nyine ekipe ya Rayon Sport aho ihita yishyura ariko uwitwa Nimbona Kesi Joro dakubera ibyo yakoze mu minota za nyuma byaje gutuma yigarurira imitima y'abakunzi ba ekipe ya Rayon Sport biza gutuma umukino ukirangira ahabwa amafaranga menshi ndetse banaririmba ngo turamushaka kuri iyi nshuro rero nawe ari mu bakinyi bivugwa ko bagomba kuza cyangwa se baganijwe na ekipe ya Rayon Sport ndetse amakuru hari yuko perezida retired captain Uwayezu Jean Fidèle mumbabarire cyane yiyamye abantu kumwita retired gusa ariko nibyo mugomba gushyiraho retired captain Uwayezu Jean Fidèle bikaba byiza ngo tukabireka tukajya tuvuga amazina ye nk'ibisanzwe Uwayezu Jean Fidèle ubwo ibikwihutiye nibyo ugomba guhita uvuga rero aganira na perezida wa Vitaro ngo yamubwiye ko bagomba kuhereza uyu perezida wa Vitaro $20,000 by'idolari miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda zirengaho noneho hanyuma bakivuganirana n'Imbona Kesi Jorda ayo niyo makuru ahari agize ngo byose ntituyivuyemo ntituyivuye muzi ni muzingo inkuru ya nyuma yo mu kwezi
kwa 10 niyi ngiyi niya nimbona kesi Jorda nawe ari mu bakinyi bivugwa ko bagomba kuza muri ekipi ya Rayon Sport nyuma ya Amisi Cedric. Ni inkuru twakoze tunabararikira nyine kuza kuyireba cyangwa se kuza guhita muyifungura. Ni inkuru yabanjije ingiyi tubabwira twababyiye Eritie Ruvumbu Nzinga ikipe agomba kwere igihugu agomba kujyamo Ojaju wa Kimutwe yababwiye musubire nyuma muzirebe ndetse muna kane subscribe ni episode ubwo dusigaje abandi bakinyi bagera hafi kuri bari mu cyangwa batanda tunyine ni umwe kuwundi turagira tubibagezaho umunsi kuwundi. Nimbona ke si Jordan ngutyo bimeze ibye reka duseza ngaho turaza guhana izindi update mukomeze mugire ibihe byiza njye mwabanye kugeza ku musozo w'inkuru ni MC Verite nk'ibisanzwe ndabashimiye.